inshuti bakundwa, nongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ntanze ngiye rwose ntinze mwongere mwimbabarire, ntabwo byaturutse kuri ngiye cyane. Ubwo rero nubwo bwose dutangiye dutinze turakora akanya gatoya, n'ubundi ntabwo ikigo cy'umunsi kigomba kuba kirekire. Mbese tugiye gutangira gahunda yo kujya dufata, kuko twamaze kubona imirongo migari, tugiye gutangira kujya no dufata ibyigwa rwose bigerageza kuba bigufiya, kuko icyo nabonaga mbere nishakaga nabaga ngira ngo nibura umurongo mugari koko mwose mubone tubone wose ukuri. Ubwo rero tugiye gutangira, twiragiza Imana kugira ngo ibe hafi yacu, igumye tuyobore kandi ari twigisha. Rero muke twicishe bugufi aho mwari mu bihande bitandukanye, mwicishe bugufi namwe mu mitima yanyu, kuko Satani ntabwo yishimira umwanya nk'uyu nguyu. Data wera, mwami Imana yacu, turagushima kubw'impuhwe n'urukundo tugerera, uhimbazwe uhabwe icyubahiro mu mitima yacu mwami, nawe tukwakire kandi twemere ko ari wowe mugenga wa byose. Turagusaba kugira ngo muri aka kanya uze utweze, utugire mu bikoresho bizima aho turi mu mpande zitandukanye z'isi, dufate ibendera ryawe kuko tugaragaze ukuri waduhamagariye abana bawe. Ndakwinginga Data, muri aka kanya uduhaye, uze utwigishe kandi utwemeze kugira ngo dushobore guhindukira, dufate icyerekezo gikwiriye kandi dushikame mu byera umwami wamenyekanishije, nk'uko uri kongera umwami kubitwereka mu munsi. Ngwino tujye imbere, utuyobore mu ntambwe za buri munsi, duhore tugenda uko ushaka, tugana mu cyerekezo tugeza i Kanani heza. Turasaba ibi bikeye mwami nk'abana b'abantu, ibyo tuba tutazi kandi ugira byatugirira umumaro kurusha, ujye twongera mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Nk'uko rero tumaze igihe gitoya dutangiye kongera gusukura ibyigwa twatangiye umunsi w'ejo. Ibyigwa rero byacu by'uyu munsi ntabwo dufata umwanya munini cyane. Turareba ku ihame rikomeye twagombye kujya dukoresha igihe cyose twiga ibyanditswe. Ni ihame rishingiye ku ntambwe eshatu twabonye. Nizo mpamvu ihame ryita ngo ni 1, 2, 3. 1, 2, 3 ni ukuvuga ngo ni intambwe eshatu, nk'uko twabibonye nanone, ni ukuvuga ngo nizishingiye kuri bwa butumwa bwiza, kuko twabonye ko ubutumwa bwiza ari umurimo Kristo adukorera, awunyujije mu kuduha umucyo
w'igihe tuba tugezemo, kandi uwo mucyo ukaba ari utanzwe mu buryo bw'ubuhanuzi. Ikindi nanone ukaba ugiye gushungura cyangwa se ugomba kudushungura unyuze mu ntambwe eshatu, maze ubwo butumwa nanone bukaba bugaragaza ibihande bibiri bavuga ko bubaha Imana. Ubwo rero nizo mpamvu izo ntambwe eshatu ziba zigomba tuba tugomba kuzirikana n'ibyo twiga byose. Ndagira ngo aribyo turebera hamwe muri uyu mwanya, kuko bizadufasha no gusobanukirwa neza n'ibindi tuzabona bitwereka uburyo Imana yagiye igenda mbese yerekana igatanga ikigwa ku buryo kiba cyoroshye ku buryo buri muntu wese ashobora kugisobanukirwa. Reka rero turebe gatoya nk'uko nanone nabibabwiye abari kuri Zoom, ni mwe mushobora guhita mubona image, abandi bo murayibona nyuma nimara kuyikorera video banze kuyohereza, murayibona kuri Facebook, muri kuri Facebook. Bona birekeye mu kirimi cy'ururimi rw'igifaransa, ariko ndumva mubibona mushobora kubisobanukirwa, cyangwa se intangi munyemerere ibintu bibasobanurire. Uratuvuga ngo l'évangile éternel, le principe 1 2 3. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza bw'iteka ryose muri iri hame ry'intambwe eshatu, 1 2 3. Intambwe eshatu nk'uko twayibonye muri bwa gihe twabonye ndetse no aho twabonye mu busobanuro bwimbitse bw'ubutumwa bwiza. Mwabonye ko nyine hari izo ntambwe eshatu kuko imaze kwagura mwanya. Ndagira ngo rero turebe neza. Murabona ko hari intambwe eshatu. Izi ntambwe eshatu zatugaragara twese, kuko iyo turebye kanigize mbereke neza izi ntambwe eshatu, iyo twongeye tukareba neza ubutumwa bwiza nk'uko twabonye mu Itangiriro 3:15, murabona ko hari iriya ntambara cyangwa se iyo ntambara itangajwe hagati ya Satani na Kristo. Iyo ntambara akaba ari yo nanone ituma tubona inzira ebyiri zihabanye, nk'uko twabona muri Matayo igice cya 7:13. Inzira ifunganye ariyo Kristo atuyoboramo, ariyo Abeli yanyuzemo, ariyo Seti yakomejemo, Enoki, Metushela, Nowa n'abandi, Aburahamu, tugakomeza Yakobo n'abandi bose mbese bakomeza kugenda mu nzira yo gukiranuka. Abo iyo nzira tubona ko urugamba rwayo n'uruha rugana rwose. Hanyuma yaho nuko twubona ko hari igihe twahawe ubuntu bw'imbabazi twahawe. Ubwo buntu bw'imbabazi bwatanzwe muri Edeni, kandi bukagira iherezo. Icyo gihe ubwo bwami bw'imbabazi burangiye, twabonye ko nanone hakurikiraho ubwami bw'ijuru, ubwo Kristo agaruka nk'umwami w'abami, agaruka mu cyubahiro cye. Ni ukuvuga ngo iki gihe ari gukora, ari guhanganye na Satani, ari kuturwanirira, ni igihe n'ubundi aba ari kutweza, ubwo twabonye ko ari igihe cyo kutweza no kugira ngo adutambutse imbere y'intebe y'urubanza. Imbere y'intebe y'urubanza yandi twabonye ni ubwo turi kureba za ntambwe zacu 1 2 3. Noneho twongeye turebe neza ko
muri iyo nzira, muri ubwo butumwa bwiza bw'ubuntu, ni uko hari igice nanone cya mbere twabonye yuko kuva muri Edeni ubwo Imana yari ivuze ko itanze iyo nama y'agakiza, itanze ubwo buryo Kristo azaduhuza n'Imana, azaducungura, azadukiza icyaha, kutugongera tukasubira mu buzima bwa mbere bwa Adamu yari afite bwo kugira ngo tudushe gusabana n'Imana. Tubona ko kuva mu gihe cya mbere kurinda tugera muri ya mwaka Yesu ubwo yamenaga amaraso ye, ubwo Kristo yaraje akamena amaraso ye, kiriya gihe twabonye ko kiriya gihe cyatambutse cyose cyabaga ari igihe cyo kiri mu buryo bw'isezerano, ariko iryo sezerano ryuzuye ubwo Kristo yaragize ate, ubwo Kristo yaramennye amaraso yo ku musaraba. Cya gitambo cyabaga cyigishwa igihe cyose umunyabyaha yabaga ari gutamba igitambo, akamena amaraso y'itungo yazanye ryo yisabira imbabazi. None icyo gihe ubwo cyari cyuzuye, ubwo twafata nk'iyo ngiyo twuba ko ari intambwe ya mbere yari irangiye. None ubwo igihe amaraso yarabonetse, igitambo nyacyo kibonetse, tubona ko ari cyo gihe nanone twari tugeze mu gihe cyo kuba turi kugenda noneho mu mucyo nyawo, Kristo turi kumwe nawe. Aho ngaho icyo twagombye kubona, ndagira ngo mbibutse mwongere murebe neza mu byanditswe byera dufite biriye mu ijambo ry'Imana, mu mucyo dufite hari isezerano rya kera kandi hari n'isezerano rishya. Mu isezerano rya kera niryo nyine riza rikagera muri kiriya gihe cy'ubwo Kristo aratangiye umurimo we, ari nabwo nanone tubona ko nk'uko tubisoma mu Baheburayo mu gice cyawo cya 7:12 ko hari habaye none igihe cy'uko ubutambyi cyangwa se umurimo w'ubutambyi wari uhindutse. Abalewi bari barahawe iyo nshingano mu gihe cya mbere, igihe cyabo cyari kirangiye. Noneho twari tugiye ubutambyi bwari buvuye mu muryango wa Lewi, aho bugiye mu muryango wa Yuda. No kuvuga ngo bwari bugeze mu maboko noneho ya nyirabwo, ari we bwarebaga n'ubundi, ari we Kristo umutambyi nyawe, ari we koko ushobora kutuyobora. Ayo mu magambo nongere mbasubiremo, murayabona mu Baheburayo igice cyawo cya 7:12, murasoma umusoma w'imirongo yose yegereye ngo murabonamo ubwo kuntu ubwo butambyi bwagombaga guhinduka. Noneho dukomeje nuko twigira imbere tukabona ko igihe cy'imbabazi cyo kiragenda kikarangira, nyine kikarangirana na wa murimo wa nyuma duhamagarirwa, umurimo w'urubanza. Muri buriya bwami bwa Kristo bwo kutweza, muri uriya murimo wo kutweza, muri uriya murimo w'ubuntu hari umurimo wo kutweza n'akaza n'urubanza. Ibyo ngibyo bikaboneka muri izo ntambwe ebyiri. Muri iki gihe hakaza igihe cy'imbabazi kikaba kirarangiye. Ni ukuvuga ngo umunyabyaha igihe cyo kwezwa kwe, igihe cyo gucungurwa cye kigeze ku ndunduro. Kristo arangije umurimo we wo gucungura umunyabyaha, wo kugira ngo amweze, amunyuze n'imbere y'urubanza koko abe yuzuye. Ni ukuvuga ngo icyo gihe kiba kirangiye. Noneho hagakurikiraho intambwe ya gatatu none iyo twifashe kuri umurongo wa mbere y'ubwami bw'ijuru, cyangwa se iherezo ry'ubutumwa bwiza nyine butangwa, tukabona ko inyuma yaho noneho haza ubwami bw'ijuru, ubwo Kristo azari umwami, ari we umwami w'abami. Nubwo turabona ko izo ntambwe uko ari eshatu, uko zigaragara dufite intambwe eshatu. Muri izo ntambwe eshatu, buri ntambwe yose
iba ifite ubutumwa bwayo buyireba. Intambwe ya mbere iba ifite ubutumwa bwayo ni ubwarebanaga no kubwira abantu ko bagomba kwihana birebana n'icyaha, ko bagomba kwihana kandi bakagira ukwizera kwabo ku mucunguzi uzaza. Iyo niyo ntambwe ya mbere. Intambwe ya kabiri none ikagira ubutumwa bwayo nanone bwo kwerekana ko Kristo ari we mucunguzi wacu, ari we utweza, ari we utuyobora mu gukiranuka. Noneho ubutumwa bwa gatatu nabwo bukaza butubwira iby'urubanza. Bitubane no kuvuga ngo baratwereka ko igihe cyacu cy'imbabazi kirarangiye, kiri hafi kurangira. Ni igihe cyo kuba turi gushaho kwiyeza, kuko igihe cyacu kiba kiri kurangira. Ni ukuvuga ngo ni igihe turi mu isuzumwa. Ni ukuvuga ngo iryo suzumwa ni ikintu cyaba kigomba kuduhangayikisha, tukumva ko hakenewe yuko Imana yitwa kugira ngo twemerwe by'ukuri, nuko tuba tugomba kwashyizaho ibyo byiringiro ku mwami wacu, umucunguzi wacu ari we Kristo. Ni ukuvuga ngo naho ngaho hari ubutumwa bw'umuburo uba ugomba gutangwa nyuma ubwira abantu ko igihe kiri kurangira. Niho izo ntambwe uko ari eshatu, tukaba twumva ko izo ntambwe eshatu ziba. None icyo twagumya kwibaza ni ukuvuga ngo none se mu bihe byatambutse bya kera byo byagendaga bite? Ko aha ngaha tubonye ibyo turi kureba, aha ngaha turi tuganiraho, turi kubona ko ari ibyabaye kuva mu itangiriro kugera mu mwaka wa 27, tukongera tukabona kuva mu mwaka wa 27 tukagera mu mwaka wa 1844, no tukaba tuva mu 1844 tukaba turi kugenda dukomeza tugera ku ndunduro y'igihe cy'imbabazi. Noneho twakwibaza ngo ibyabaga bwo mu gihe cya kera bwo byagendaga bite? Mbese ubutumwa bwiza ngo twabubonye ko bugera mu ntambwe eshatu, none se buzaba mu ntambwe eshatu gute muri iki gihe cya kera kandi izo ntambwe eshatu ziriho? Aha rero niho ngerageza kugaruka kugira ngo mbereke iri hame tugomba gushingiraho ry'izi ntambwe eshatu. Iri hame ryabayeho kuva kera kose, ntabwo ari gusa biriya bitwereka umurongo mugari mugari munini, ariko uriya murongo mugari munini uvuga ngo ni ikigwa cyatanzwe kuriya, ariko noneho tukaba dushobora kongera kucyumva mu nyigisho ntoya. Ni ukuvuga ko turebye dufashe nk'urugero rworoshye nanone kugira ngo turusheho kubyumva neza, ni uko iki kintu cy'inama y'agakiza cyangwa se gucungurwa kwacu, murabona ko Imana yagumye kugenda ibyerekana mu buryo bwinshi. Turebe nk'urugero dufate ukuntu yavanye ubwoko bw'Isirayeli ikabuvana mu Egiputa ikabanyuza mu butayu, none ikabageza i Kanani. Aho ngaho mwumva ko naho hari twabifata ko ari intambwe eshatu: kuva mu mwijima ukagera igihe cyo kugera mu butayu, ukagera n'igihe igeze i Kanani. Mwibuka ko iyo dukunze ko iyo shusho nayo batwereka ko tukunze kuvuga ngo i Kanani heza ho mu ijuru. Mbese iyo ni icyigisho nanone kiba kitwereka ko hari izo ntambwe eshatu n'ubundi tuba tugomba kunyuramo. Twakongera tukabibona none, iyo dushobora kubona none tukabasha kubibona nk'uko turi kwiga iby'isabato, umunsi wa karindwi. Umuntu uvuga ngo mu minsi 7 nabwo tuba tubonyemo ikigwa cyose kirambuye kitwereka uko dushobora kuzongera guhura n'Imana. Ni ukuvuga ngo cya kintu Adamu yaba cyatumye Adamu atandukana n'Imana nikivaho, azaba ari igihe n'umunsi yongera guhura n'Imana. Ariko no bakatwereka ko iminsi 6 ku munsi wa gatandatu ko hagomba kuba ukwiyeza kudasanzwe, umuntu aba ari kwitegura umunsi wa karindwi wo guhura n'Imana.
Nukuvuga ngo nubwo tuba twiga isabato n'imwe tubifata nk'ari umunsi w'ikiruhuko bisanzwe gutyo, ariko ntabwo ahanini icyo bigamiriye bitwereka cyane ni ukugira ngo twereke ko intekerezo zacu ziba zigomba kureba kuri icyo gihe dushobora guhura n'Imana. Ndetse amagambo no mu y'isabato tujya tubona mu Baheburayo nanone batubwira ngo hari isabato twateguriwe. Ni ukuvuga ngo icyo gihe cyo kuruhuka, iyo miruho yose cyangwa se urwo rugamba rwose rwo kuri isi rurangiye, tugahura n'Imana yacu muri icyo gihe twateguriwe cyiza. Yumva ko iryo somo ryose rimeze rityo rizaranga amateka yose y'isi, ariko no twongera tukaribona gute? Tukaribona mu ishusho y'iyo minsi 7. Ni nako nanone iryo somo nanone twongera tukaribona mu ishusho y'ubuturo bwera. Mu buturo bwera cyo ni ukuvuga ngo ni ikigo cyamaraga umwaka. Buri munsi buri abantu bakaza gusaba imbabazi, ariko noneho rimwe mu mwaka bakaba aribwo basabwa imbabazi w'igihe cyose, bakababarirwa byose. Murumva ko ibyo bintu uko byabaga bitambuka, ntabwo no kuvuga ngo iryo somo ryose nanone tukaba twiribona muri ubwo buryo bw'umwaka. Nizo mpamvu rero ngarutse kuri ririya hamwe ryacu 1, 2, 3, nk'uko nabibabwiye ko nanone ni za ntambwe 3 arizo tugeragerezwamo, arizo none babinegeze kubabwira none ibyigwa 3 bikomeye birebana n'agakiza kacu, harimo kwihana, kwezwa n'urubanza. Nuvuga ngo ibyo ngibyo n'ubundi birongera bikagenda bigashyirwa mu icyo kiba kigakorwa ku bantu no ku bantu nabo ubwabo. Urugero naba hano nk'umugiye cyane Nebukadineza nawe muzasome amateka ye, muzabona ko yageragejwe 2, ku bwa 3 rwari urubanza. Iryo hame kugira ngo muzarebemo n'andi mateka mwagiye mwiga, cyangwa se no mushobora kuziga, muzasoma muri Bibiliya, muzabona muri Bibiliya, muzasanga ko ahantu hose hari urubanza. Muzabona habaye rujijo, habaye Imana yatanze igihano cyayo, yatanze igihe, yashyizeho iteka ryayo. Iryo aho uzajye uhita uvuga ati muri iyi nkuru koko ndabona ko Imana ishyizeho iteka. Ahangaha niba ishyizeho iteka, ujya uca nk'umurongo, noneho kugira ngo ubone neza aho bwashyizeho iteka ushyiraho umubare 3. Ni ukuvuga ngo ugomba usubiye inyuma ubonye ugasoma neza ayo mateka, uzajya ubonamo izo ntambwe nanone 2 za mbere. Intambwe ya 2 ni intambwe ya mbere. Hari igihe Imana iba yahamagaye umuntu, ikongera mwihangana inshuro ya 2, ikongera mu mwanya wa 2 nanone ku nshuro ya 3, cyo kiba noneho iteka riracibwa. No kugira ngo ibyo bizadufashe kurushaho gusobanukirwa n'ibyanditswe, kuko hari ibindi tuzareba mu minsi biri imbere, tukareba ko ibyanditswe hari uburyo bigomba kwigwa, ndetse nibyo bishobora gutuma turushaho gusobanukirwa neza ko ibyo twiga muri Bibiliya yose, ngo byose bibyandikiwe n'ibyo tubona mu itangiriro, abo bifitiye akamaro kurusha abandi bose ni twebwe turi mu gihe cya nyuma. Ni ukuvuga ngo biriya byose amasomo arimo, ayo masomo yose tuba twaragiye dusoma hamwe tukabisoma nk'amateka, biba bifite icyo bituganishaho, biba byaratanzwe mu buryo bw'ubuhanuzi. Hari icyigisho baba bari guha abantu bageze mu gihe cya nyuma. Nizo mpamvu mbangira ngo iyo hame 1, 2, 3 turangire turiyimenyereze,
kuko turaza kwibona neza. Reka mboreke gatoya kuko nari kubibasobanurira gatoya turebe ukuntu ubwo iryo hame riza nanone tukongera tukaribona mu buryo bwa tukaribona murebye neza nka mureka turebe neza murebe ukuntu urabona ko hari muri kigwa cya mbere tuba twabonye cy'itangiriro batubwira igihe cy'imbabazi. Igihe cy'imbabazi nicyo twatwibwanaho umwanya. Noneho twongere turi nk'uko nababwiye ko kiriya kigwa n'ubundi ushobora kongera ukakibona mu buryo bw'ubuturo bwera le sanctuaire, tukabonamo biriya bintu bitatu. Hari amagambo nifuza ko twasoma zira ntambwe eshatu. Ni aya magambo yenda tuyasome tuyabona iyo uko twibuke ko igihe ubwo Kristo yari asubiye mu ijuru, yabwiye intumwa ze ko agomba kugenda, noneho ababwira ko ngo azaboherereza umwuka wera. Aribwo yababwiye ko ngo uwo mwuka wera naza, ibyo turabona muri Yohana igice cya 16. Reka aya magambo tuyasome. Yohana igice cya 16 ku murongo waho ni wa 8, ariko rero twahera kwa 7. Reka duhere kwa 7. Ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamwoherereza. Ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa data kandi namwe muzaba mutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'ab'isi yaciriweho iteka. Bigira ngo turahanga naho tubonye imize ntambwe eshatu. Bari kutubwira ngo ko azabyemeza iby'icyaha, ibyo gukiranuka n'iby'iteka, ibyo guca iteka cyangwa se iby'urubanza. Izo ntambwe eshatu nizo tuvuga ngo uwo mwuka wera naza, dore ikintu azemeza ab'isi kubw'iby'icyaha n'ibyakirwa none twerekeranye no kwihana, la repentance. Ni cya kindi nanone Adamu yahawe nk'isomo rya mbere yagombaga guheraho, byo kugira ngo asobanukirwe n'iby'icyaha. Noneho ikindi cya kabiri bakamwereka biriya byo gukiranuka, ni ukuvuga ngo icya gatatu noneho hakaba icyo cyo guca iteka. Muri izo ntambwe eshatu rero nanone nanone amagambo tubona andi magambo nanone ajya guhura nayo. Izo ntambwe eshatu atwereka mu byakozwe n'intumwa ku gice cyaho cya 3, igihe muzasoma na mbere mubanze muribuka ko ubwo Petero na Yohana bari bafunguwe, babanje gukubitwa, n'abandi bati ntimuzongere kwigisha mu izina ry'uwo Yesu. Ariko nicyo ubwo ya Pawulo, Petero na Yohana bari bakijije ikirema, ubwo bari bamaze guhabwa imbaraga z'umwuka. Noneho bagiye kugera cyo kugira gite cyo guhamya ko Yesu w'i Nazareti wa wundi wabambwe ko ari we koko Kristo wari utegerejwe. Noneho niba batwereka ko icyo bakoze, bagiye imbere y'urusengero, hari ikirema cyahoraga gisabiriza. Abantu bose barakibonye rwose, bakibona aho ngaho. Noneho ngo Petero na Yohana bahageze, kirabasaba. Noneho Petero avuga ati mba rero nta zahabu nta feza mfite, ariko icyo mfite ndakiguha mu izina ry'umwami wacu Yesu.
ati haguruka wigendere. Ubwo ikitangaza kiba kirabaye, ikirema kirahaguruka, ngo biba igitangaza ku bantu bose babera aho hafi. Noneho baravuga bati koko ibibaye ni ibiki, ko twari tuzi ko wa muntu twamwishe, ko twabacecekesheje. Ati dore kandi no birongeye bagiye kongera gukora bya bintu. Mbese biba ikibazo, ariko noneho nibwo ngo abantu benshi batangaye mu mbaraga mu rukundo rw'Imana, ngo nuko hari babandi benshi bamwe bari baragiye babajyana mu buyobe, cyangwa se kubera ko bari barashyize intekerezo ku bayobozi babo abo bayoboye. Ariko noneho ngo icyo gihe cyari kigeze no kugira ngo bongere batangare bamenye uko bigeze. Noneho kuri umurongo wa 17 niho ngo twahera yenda. Reka dore kuri wa gatandatu, niho ku 16 aravuga ngo kandi uwo mureba kandi muzi kuko yizeye izina ry'uwo niryo rimuhaye imbaraga, kandi kwizera ahawe n'uwo niko kumukijije rwose imbere yanyu mwese. Kandi none bene data, nzi yuko mwabikoze mutabizi, n'abatware banyu nabo nuko. Ariko iby'Imana yahanuriye mu kanwa k'abahanuzi bose yuko Kristo wayo azababazwa, ibyo yabishohoje atyo. Nuko kuri umurongo wa 19 avuga ngo nuko mwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko izayituruka ku Mwami Imana, itume Yesu ariwe Kristo wabatoranirijwe kera, uwo ijuru rikwiriye kwakira kugeza ibihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa, nk'uko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Amagambo hano atubwiye ko haba ikintu cyo aravuga ati ibyo mwabikoze bose mutabizi, ariko noneho ubwo mumenye icyo mugomba kugira ngo uterwe mwihane, ibyaha byanyu bibabarirwe, kugira ngo mubone kugira ngo iminsi yo guhemburwa ni ukuvuga nyuma yo kwihana haraza intambwe ya kabiri yo guhemburwa, yasano none yo kwezwa tugira na Kristo, cyangwa se uwo mwanya wo kwezwa, uwo mwanya wo kugira ngo nk'uko tubibyuke mu byuko twabonye mu busobanuro bw'ubutumwa bwiza. Muri ya ntambwe ya kabiri habamo ugukura, hakabamo no kugaragaza imbuto, nyuma yaho hakaba icyo gihe cy'isarurwa. Mbese ibyo bihande bibiri bikaba biragaragaye, kubera ko iyo imbuto zagaragaye bihita bigaragaza ibihande bibiri. Nk'uko rero ibi byerekeranye n'ubuturo bwera, murabona ko hari izo ntambwe eshatu. Imwe nanone yindi y'umunyabyaha yabaga agomba kuba ari gusaba imbabazi. Intambwe ya kabiri ari hahandi yabaga ari kuvuganirwa imbere y'Imana n'umutambyi ari kumukorera umurimo wo kumuvuganira, ukubwo n'umurimo wo kumweza. Noneho intambwe ya gatatu ari yindi none yagombaga kuba iy'urubanza, yo guca yiteka, cyangwa se dukoresheje ikinyarwanda cyakoresha ngo kigiye cyiteka, cyo guca iteka, cyangwa se igihe cyo kurobanura, igihe cyo kureba abashoboye kuko kwezwa, abemeye kwezwa abaribo, cyangwa ko kimwe n'uko hari bamwe
nubwo wari umurimo wo kwezwa bamwe batabyemera nk'uko twabonye kuri Yuda na Yuda wanze kwezwa, noneho Yohana we ahubwo ko akemera kwezwa bigatuma akomeza kuba mukiranutsi imbere y'Imana. Ibyo ngibyo iki kigo rero murabona ko muri icyo gihe ikigo cyatangwaga mbere y'ivuka rya Kristo. Ndagira ngo nongere mbereka y'amagambo nanone ndumva ejo nari nabasomeye ariko nongere kajya asubiremo ari muri Yuda, mu gitabo cya Yuda no batubwira muri Yuda, mu gitabo cya Yuda umurongo wa 14 batwereka ko Enoki wo mu gihugu wa karindwi, no kugira ngo ndusheho gutsindagira yuko biriya zira ntambwe 3 n'undi ibyo by'urubanza cyangwa byo guciteka n'undi na kera kose byari biriho, byari bizwe. Nagira ngo mbereke ko icyo gihe nagiye n'igihe cya Yuda nabyo bintu nabyo nako igihe cya Enoki nawe icyo gihe ibyo bintu nabyo byari biriho byo kuvuga byo guca urubanza. Yuda ndaje gatoya bareke magere Yuda aratubwiraho nuko umurongo wa 14 baratubwira ngo Enoki uwa karindwi uhereye kuri Adamu yahanuye ibyabati, dore Uwiteka yazanye n'inzovu nyinshi zabera be kugira ngo agirire bose ibihura n'amateka baciriweho no kwemeza abatubaha Imana bose ukuri kw'imirimo yose yo kutubaha Imana bakoze batubaha Imana n'amagambo yose akomeye abanyabyaha batubaha Imana bayitutse. Ahangaha Yuda Enoki nanone arongera abona neza ko iki kintu cy'urubanza kiriho mu gihe cya kera. Umwanya ndarangiza kwa amagambo make nanone ajyanye n'ibi, ariko nari kugira ngo nanone mwongere tubone neza ko muri za ntambwe 3 iyo dufashe nk'ikuri ishusho yenda nimara kuburaza kwibona neza, abari kuri Skype abari kuri Zoom mwe murayibona neza, nuko iyi ntambwe ya kabiri yerekeranye n'ubuturo bwera ni cya kigo kitwereka umurimo Kristo dukorera. Noneho kuri ya ntambwe ya gatatu ijyanye n'iby'urubanza, muri iki gihe nanone dufite iki? Dufite ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ubwo abamarayika batatu ni ukuvuga muri cya cy'urubanza nanone tugiye kuzabona iki? Tugiye kuzabona intambwe 3, 1 2 3. Reka turebe gatoya tubirebe gatoya ku yimishuje kurikiyeho, nuko turabona ko mu gihe cyose buri ntambwe yose n'ubundi ubushobora kuzabonamo 1 2 3. Ubwo ushaka kubona umugabo bakoramo intambwe 3. Twibuke yuko buri zira ntambwe zigeragezwa hari abanga umucyo wa mbere, ubutumwa bwa mbere. Nubwo abanzura ubutumwa bwa mbere nabo babahawe iki? Babahawe igihe. Muri kiriya gihe nabo bahawe nacyo dushobora kukibonamo intambwe 3, 1 2 3. Kwihana ntabwo ari uko icyo gihe cyo kwihana Imana nabo burya nayo yabanje kubanza yabahaye umwanya wo kwihana ku buryo ushobora kubona zira ntambwe intambwe ya 2 n'iya 3. Noneho ku ntambwe ya 2 nanone tuzayibona neza, tuzabonamo nanone ko harimo intambwe ya 2. Ku ntambwe ya 3 n'ibihura no kuvuga ngo cyagiye nawe igihe cyo kugerageza cyo gupimwa kirageze, igipimo gipimirwa ku nshuro ya 3. Haba habanje kuboneka 1 2. None kuri iki cya 3 kuri iki gihe cy'urubanza nanone haba habonekamo
intambwe ebyiri, iya mbere iya kabiri, iya gatatu ni ka kundi ko gupimwa igihe cyo gupimwa kiba kigeze. Iri hame tube turyumfashe gutya, tuzongera tubigaruke kuko tuzongera dushaka kugenda twimbika ko bizarushaho kudufasha ko n'ibintu tugiye tuziga. Mubonye ko nk'ubutumwa bw'amarayika batatu bijyanye n'igihe n'ibyerekeye n'igihe cy'urubanza, igihe cy'urubanza kandi byatangiye mu gihumbi 844. hariya ni ibijyanye n'iby'urubanza, ariko twibuke ko noneho mbere yo kujya mu 844 hari habanje gutambuka intambwe ya mbere n'iya kabiri, ku ya gatatu igahera mu 844. Ibyo tuzabireba neza, tuzajya kwiga ubutumwa bw'amarayika batatu. Ni ntabwo tuzongera turebe neza ko kuri kiriya gihe cya nyuma n'ubundi gihe cy'urubanza ziriya ntambwe eshatu n'ubundi zongera zikagaruka. Ni uburyo abantu baba bagomba kubana n'Imana, n'ubwo buryo bagomba gushaka gusabana n'Imana banyuze muri ziriya ntambwe eshatu. Izo ntambwe eshatu rwose ndabasaba kugira ngo murusheho gufata umwanya rwose wo kurushaho kubyumva, cyangwa se mwenda kuko biriya bintu bizadufasha cyane kureba cyane ubutumwa bwa nyuma buheruka, kuko abatarize kuri ubu buryo ndi kubereka aha ngaha nibo bibabera ikibazo. Ndumva mu kigo tuzakurya ubutaha nzagaruka kuri iyi mbereka, noneho mbereka ukuntu Imana ubwayo yarabitubwiye ko ngo abantu bagomba kubwiriza ubutumwa bwa nyuma, bagomba kuba bashobora gusobanukirwa n'imiburo ya nyuma, bagomba kuba biga uburyo nk'ubu ngubu bari bubakoresha. Kandi nabwo n'ubundi itorero rigitangira rikiri mu mbaraga niko bigaga. Noneho nyuma yaho baza byo kugenda bagira intege nkeya, bagira ubwo noneho babyibagirwa babishyira ku ruhande, ndetse babitangiye mu 1919 byaje kugira mu mwaka wa 1930 baramaze kubishyira ku ruhande, baratangiye kubishyira ku ruhande. Ariko nukuvuga ngo igihe cyose mu gitoro rya mbere ryari riri kumwe n'umujakazi baragihari, bose niko bigaga bafata ibyanditswe bakagifata imirongo ku mirongo, bagafata ihame ku ihame, ku buryo byabatumaga bashobora kubona neza, bakabona kuko amateka bagenda yisubiramo, kuko ijambo ry'Imana rigenda ryisubiramo. Ndagira kubona mwatagiye kubibona neza, rigenda ryisubiramo kugira ngo buri wese arusheho gusobanukirwa neza no gushikama aho ageze. Ni ukuvuga ngo ubwo butumwa bwiza bw'ubwami bugenda bukurikije ririya hame 1 2 3, n'iryo rigenda byisubiramo. Nizo mpamvu twakongera kubibona neza ko iyo kuva mu itangiro kurinda amateka y'isarangira cyangwa mu butumwa Imana igenda iha, buri gihe cyose n'ahandi bimeze nka shene, bimeze nk'uko bigiye ari nk'uko ishene bifatanye, hari turiya tukantu ngo buze kariya kantu kaba kazinze kagenda gacomekana n'akandi gacomekana n'akandi. Ni nako bimeze, ni nako Imana igenda kugenda iduha umucyo, igenda icomekaho, igenda yongeraho iyindi. Ariko noneho buri ano cyangwa se buri gafungo kamwe ubwako kaba gafite ni umucyo Imana ibitanze. Ako gafunguro bwako kaba gafite kagenda kuzura za kuri ziriya ntambwe eshatu, 1 2 3. Niyo batubwira ngo umurimo uyu mucyo Imana ibitanze, kuko akenshi Imana itanga umucyo kuko haba habanje kuba igice cy'umwijima. Ni ukuvuga ngo bihamagariye abana bo kwivugurura n'ubugorozi. Ibyo byo kwivugura no kubugorozi, iyo ibiti bitanze biba bigiye kugenda bigiye kuzakurikiza ziriya ntambwe, intambwe ya mbere, intambwe ya kabiri, intambwe ya gatatu hakabaho ukushungurwa kuko yenda umucyo bawanze cyangwa bawemeye. Reka ndangirize kuri aya magambo, ariko yo ntabwo ari mu Gifaransa, ntabwo nyafite mu Kinyarwanda, yene kumyihanganira mu kuyasemura. Ari turangirizaho ni amagambo atwereka ko
que la puissance du Christ qui s'est manifestée sur la croix du Calvaire pour que nous ayons la vie éternelle doit être proclamée au monde. Imbaraga za Kristo zagaragaye ubwo ari ku musaraba zatuma tugira kugira ngo tugire ubuzima tubone ubuzima bw'iteka. Ibyo nibyo bigomba kugira gute gutangarizwa isi yose. Mwibuka amagambo tubona muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 14 tuvuga ngo ubutumwa bw'ubwami nibwigishwa bukagera ku isi yose, bukazenguruka isi yose, nibwo Kristo azahita. Il faut montrer que l'Ancien Testament, dans ses rites et ses symboles, contient l'évangile aussi bien que le nouveau. Tugomba kwereka abantu ko isezerano rya kera mu mihango ryari tubonamo mu mihango n'ibimenyetso tubonamo, ibyo byose biba bifite byubatse ubutumwa bwiza nk'uko nanone biri mu butumwa nk'uko biri mu isezerano rishyashya rya mbere, mu isezerano rishya. Celui-ci ne présente pas une religion nouvelle. Ntabwo isezerano rishya riba rije kuduha izindi nyigisho z'iby'iyobokamana bishyashya, nk'uko nanone irya kera nanone ntabwo l'Ancien Testament ne nous en donne pas une qui doit être remplacée. Nk'uko nanone isezerano rya kera nanone naryo ridafite inyigisho z'iyobokamana byaba bishaje ku buryo biba bigomba gusimburwa n'ibishyashya. Ahubwo le Nouveau Testament est seulement la réalisation et l'explication de l'Ancien. Tugomba kumva ko isezerano rishya rije kuzuza no gutanga ubusobanuro ibyo hari mu isezerano rya kera, bya bindi twabonye ko ari mu buryo bw'imihango no mu n'ibimenyetso. Ndagira ngo dusubire haruguru gatoya turebe, twongere twibukiranye icyo bari kutubwira aha ngaha. Bari kutwereka ko biriya by'isezerano rya kera tunababwiye ko byabaga ari mu buryo bw'amasezerano, ariko noneho ku musaraba ubwo twatangiye isezerano rishya, bwo noneho byari bigeze bite, byari habaye kuzuranya ko ibyari isezerano ngo noneho byari bisohojwe. Amaraso y'igitambo nyacyo cyari kibonetse, ubutambyi bwo barebi bwasuraga ubutambyi bwa Kristo nubwo bwari igicago cyari kirangiye, kuko nabibabwiye mu Baheburayo igice cya 7:12. Ubwo nagira ngo karakanwa turushaho kugasobanukirwa, tunyere tukabonaho neza ko ariko byari uko biri. Noneho tugarutse gato nuko batwira ko Abel croyait au Christ et il fut sauvé par sa puissance aussi bien que Pierre et Paul. Tukabona ko nanone Abel nawe yari afite ibyiringiro kuri Kristo. Mwibuke ko ni rya cyakigwa Imana yarahaye Adamu na Eva, none umwana wabo nawe icyo kintu koko yagishyize mu ntekerezo, yari afite intekerezo ze kuri uwo mucunguzi ariwe Kristo. Ibyo byamubereho rero kuba gukira, kubonamo agakiza, nk'uko nanone Petero na Paul nabo aho gakiza nabo bakabonye. Enoch était un représentant de Jésus comme Jean. Enoch nawe mu gihe cye yarahagaze kuko yarahagaze nka Kristo, nk'uko Yohana nawe intumwa y'Imana Kristo yakundaga cyane le bien-aimé. Il marchait avec Dieu, kuko nawe yagendanye n'Imana, et il ne fit plus car Dieu le prit. Imana ntabwo nubwo atagira ubwose ariko Imana yaramwemeye iramuzamura. C'est à lui que fut confié le message de la seconde venue du Sauveur. Yohana n'Imana none yahaye uwo murimo wo gutegura
ukugaruka kwa Kristo. Enoch, le septième dit Jude a prophétisé en ces termes. Yani amagambo nyine basome yuko Enoki nawe yari yarahanuye ibya Kristo ko ari we azaza azanye n'ingabo aje mu byo nyinshi aje mu byo guca urubanza. Le message proclamé par Enoch, ubwo butumwa bwabaga bwatanzwe na Enoki, et son enlèvement au ciel, ubutumwa bwatanzwe na Enoki no kuzamurwa bwajyanwa mu ijuru, était de nature à convaincre tous ceux qui vivaient à cette époque. Bwari ubutumwa bwagombaga kwemeza abantu bari muri kiriya gihe. Métusela et Noé pouvaient se servir de son exemple pour faire comprendre à leurs contemporains d'une manière convaincante que les justes seraient enlevés. Oui, Métusela na Noah bari bafite kuba gukoresha icyo kigwa ibyo byari byarabaye kuri Enoki cyangwa se n'ibyo Enoki yigishaga kugira ngo bereke abantu b'isi bose ko hariho icyo gihe cy'iki, hariho igihe cy'uko Imana izajyana abera bayo mu ijoro. Ni ukuvuga ngo muri iki kigo ubwacyo nacyo tubonye ko ziriya ntambwe eshatu zirimo kiriya kintu cyo kwiba, noneho akamenya ngo igihe cy'urubanza. Urumva ko iryo somo ryo rya 1, 2, 3 iryo somo ryari ririho kuva kera kose, ntabwo ari rije ubu ngubu, ahubwo mwumva ko no ku gihe cya Enoki iryo somo ryari ririho. Turabona ko n'igihe cy'Abeli nawe yaragize ibyiringiro kuri Kristo, yarazi ko uwo mucunguzi azaza, nubwo bwose twabonye ko batari barize basobanukirwa n'uburyo bizakorwa, batari bazi n'igihe azazira, ariko bari bazi ko mu ntekerezo zabyo bari bazi ko icyo gihe kizabaho. Izo ntambwe eshatu rero turabona ko ntabwo ari uko tugenda twigira dushyira iherezo, izo ntambwe zagiye zirushaho kugenda zisobanuka neza, ariko ibyigwa nyine no kubona ko izo ntambwe eshatu zari ngombwa. Nuko rero bene data, reka ikigwa tukirangiriza tugihagarikira ahangaha. Ubwo twongeye dusubiyemo gatoya nuko izi ntambwe eshatu ni ngombwa. Izi ntambwe eshatu tubona zijyanye zitwereka twongera tukazibona nanone mu buryo ikigwa kigenda mu murongo mugari. Turabona ko izo ntambwe eshatu zongera tukabibona mu ishusho ntoya mu kiriya kigwa Imana yatanze itwereka mu buryo bw'ubuturo bwera, ikongera tukabona no mu ishusho ntoya kuko tubibona none mu butumwa bw'amarayika batatu. Izo ntambwe eshatu nizo zigenda zigize ubutumwa bwiza, nk'uko nigeze kubibasobanurira babwira ibyerekeranye n'ubusobanuro dushobora guha, ubusobanuro bwimbitse bw'ubutumwa bwiza, ko hari n'ubutumwa n'umurimo Kristo adukorera abinyujije mu kuduha ubutumwa bw'uburyo bw'ubuhanuzi, ariko ubwo butumwa nanone bukaba ari ubwo kudushungura binyuze mu ntambwe eshatu. Bityo hakaboneka ibihande bibiri, bamwe babubaha Imana, mu bihande bibiri bita ko bubaha Imana. Hari abagomba kuba bagaragara bameze nk'abakobwa b'abanyabwenge, abandi bakaba ari abapfu, cyangwa se nk'uko nanone bamwe bagomba kuba bameze nka Yuda, abandi bakameze nka Yohana wemeraga guhinduka. Kimwe nuko nanone tubona n'umugani nanone w'urukungu n'amasaka. Ibyo ni ibyigwa n'uburyo Imana muri bya byigwa tuzongera tuzabibona, uko ndateganya kuzaba ikindi kigwa kitwereka muri cya Matayo 13 bitwereka by'umubibyi. Tuzongera tubona izi ntambwe eshatu, tuzahita tubona neza, tuzatanya kubona uburyo ibyo bikoreshwa mu buryo bizatushaho gusobanukirwa n'iziriya ntambwe eshatu. Nuko rero bene data, mugire ishyaka ryo kusobanukirwa, kuko bizadufasha no kugira ngo turebe na ya migani twabaga twiga cyangwa tudusoma tukabifata nk'ari amateka gusa, ahubwo noneho tubihe
ubusobanuro cyangwa se tubiganishe mu cyigisho kirebana n'uburyo bwameze bwa profesi cyangwa se bw'ubuhanuzi, tumenye ko ari ubutumwa Imana iba iri kuduha mu buryo bw'ubuhanuzi. Ntabwo rero ari ikintu nyine kuko Imana igenda itwigisha, kuko bimwe tubifata nk'aramateka gusa gutya. Ibyo rero nicyo nizo ngorane twageze. Kandi ubundi ijambo ry'Imana kuko nawe babona bibabwiye, umucyo Imana iduha wose n'ubundi biduha ari bifite buganisha ku isomo ryerekana ku buhanuzi. Biba bifite icyo bitwereka, isomo ry'irari rifite icyo rituganisha ku buhanuzi, bitwereka ukuntu abantu ba nyuma bo mu gihe cya nyuma, nubwo amateka aba yarabaye mu myaka ibihumbi n'ibihumbi, ariko ayo mateka n'ubundi aba afite icyigisho, kiba kireba abarigeze mu gihe cya nyuma. Iyo tusobanukiwe rero n'uburyo tugomba kwiga imirongo ku mirongo, linye siri, tugenda kuri amahame, rimwe kabiri gatatu, duhita dusobanukirwa neza n'icyo Imana iri kutwigisha ku mugani runaka twasomye, ku gitekerezo runaka twasomye cyabayeho. Ntabwo ari imigani mu buryo gusa bw'intekerezo by'imigani itarabayeho, n'igitekerezo n'icyigisho cyabayeho, cyangwa se ikintu cyabayeho, amateka yabayeho. Ayo mateka n'ubundi nayo aba afite icyo atwigisha twebwe tugeze mu gihe cya nyuma. Ngaho rero turekera ahangaha, tuzakomeza ubutaha. Imana igumye kubana namwe, ibafashe, igumye kubayobora mu nzira yo gukiranuka, ibatera iryo shyaka ryo kugira ngo murusheho gusobanukirwa, kandi tuyisabe dusabirana kugira ngo Kristo agumye kutumurikira muri iyi nzira ntoya, tugumye dushobora kureba aho dutera intambwe muri iyo nzira ntoya ifunganye, nk'uko tubona muri Matayo 7:13, ngo tugire umwete wo kwinjira mu irembo rifunganye. Twongere twibuke nanone n'amagambo ari muri Yohana, no muri Matayo nanone 12:11, niba nibuka neza, aho batubwira ngo ubwami bwe mu ijuru buratwaranirwa, kandi ngo intwarane zigira zite zibugishanyamo imbaraga. Twibuke ko iyo nzira Kristo atuyoboramo ntabwo ari inzira ya gihogera buri wese yinyuramo uko yishakiye, ahubwo ni inzira idusaba kugira ubutwari no kugira ishyaka ryo guhangana n'umugome ari we Satani, ariko twishingikirize kuri Kristo. Nubwo amagambo nanini bike ntabwo ariho ari, ahubwo ni Yohana, ni Matayo igice cya 11 umurongo wa 12, ni umurongo wa 12, ntabwo ari 12 umurongo wa 11, ahubwo ni igice cya 11 umurongo wa 12. Yohana igice cya 10 batubwira ko ngo ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa, kandi intwarane zibugishanyamo imbaraga. Ni ukuvuga ngo ni nk'abasoda bari ku rugamba, tuba tugomba kujyana tubishyizeho ingufu, kandi twumva ko urwo rugamba tururimo koko, kugera ku iherezo tutsinze hamwe na Kristo wanesheje. Imana igumye kubana namwe kandi bakomeze, nibyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Mureke turangize dushimira Imana kubwo uburinzi buba bukomeye buba bubanye natwe, n'uburyo bituyoboye mu byigwa nk'ibi ngibi, iba yateguye n'imitima kubyakira. Turagushimiye Data wera, Mana yacu, kubw'urukundo n'impuhwe utugirira. Turagushimiye kubw'aka kanya uduhaye, turatwigishije. Turagusaba kugira ngo Data ijambo ryawe rifate umwanya mu mitima yacu, ari wowe udutegura Mwami, kugira ngo rirusheho kutugirira umumaro uko bukeye. Abamarayika bawe Mwami batube hafi, kandi bagite bihora batwibutsa ibyo ijambo ryawe ritwereka. Umucyo Mwami utuyoboramo ari we urushaho kutumurikira, kugira ngo tubone aho tutera ikirenge, kuko Mwami tufate icyerekezo nyacyo gikwiriye,
tutavaho tubuyezwa n'ibiri muri iyi si, aho Satani agenda nawe yigira nka marayika w'umucyo akagenda atujijisha, ahubwo twowe kutumurikira urushaho kutwereka, turushaho kuko gusobanukirwa n'ibyawe. Ngwino ubane natwe muri byose, turagusaba nk'abana b'abantu, Data uri mu ijuru n'uzi ibintu bidukwiriye byatugirira umumaro, ubitwongere mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen.